twenge kubasuhuza rero abakunzi b'ikiganiro sobanukirwa muri kuri Contact TV hamwe na Clemi Keza. Uyu munsi tugiye kwakira umutumirwa wacu ni mukunzi Ismail, azwi mu bintu by'amafilime ariko nyine ibindi wenda twamuha ikaze akabitwibwirira. Ikaze muri studio za Contact TV. Makoze cyane. Nkuko wabivuze nitwa Mukunzi Ismail, nkabanje nturuka muri Kigali Film and Television School. Ni ikigo kigisha gukora sinema n'ibindi bijyanye n'amashusho. Hanyuma ku bijyanye n'uburezi ntabwo tumenyereye cyane hano mu Rwanda ibintu by'amasinema, amashuri yigisha sinema arahari, ariko sinzi wenda niba Minedike ifite uburyo bakorana cyane, wabitubwiraho gakeya uburyo ikigo cyanyu nyine mukorana na n'iriya minisiteri y'uburezi? Uburyo dukorana navuga ngo twe turi under WDA. Njye ndi umuyobozi wungirije, abandi na lecturer wa Kigali Film and Television School. Dukorana na WDA. So nubwo ari ikigo cyigenga ariko kiba kiri under control ya WDA. Iradukontrola mu buryo bw'imyigishirize. Uko wabivuze ni isomo rishyashya cyangwa se ni amasomo mashyashya, nibwo cyiza tujya gutangira nyine dushaka accreditation ya WDA. Twahuye n'icyo kibazo cy'uko ntabwo bafite curriculum ya filmmaking. So bari bafite ibya videography, bintu mbe gukora video editing, ariko filmmaking ntabwo bari bayifite. So twicarana, turicara dukora curriculum, tubereka nyine amasomo twigisha, uburyo tubyigishamo byose. Tubibona muri 2015 nibwo twabonye accreditation ya WDA. Hanyuma uri mu bayishinze, byo byaje gute nyine kugira ngo mugire icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo dushinge ishuri rya filmmaking? Igitekerezo cyaje tumaze kwiga, twe tuvuye kwiga, njye n'undi na mugenzi wanjye ariwe head of school ariwe Shimwe Theodore, cyaje maze kwiga filmmaking. Ngezaho igitekerezo turahura, ngezaho igitekerezo ambwira mfite igitekerezo nta kuntu twashinga ishuri, mbese muri details tubijyamo, dushaka aho tuzakorera, dushaka ibyangombwa byose, dutangira twatangiye turi abantu batandatu b'abanyeshuri nk'aho abari abayobozi bari bayikuriye batandatu. Ndebye ko igitekerezo ni njyewe na Theodore n'undi witwa Kayumba Vianney, bo basanzwe mu buzima filime yakina yitwa Manzi. Dutangira turi batatu icyo gitekerezo nitwe cyahereyeho bwa mbere, tutangira gutyo, tutangirana n'abanyeshuri. Ndabyibuka byari muri 2014 mu kwa cumi, dutangirana n'abanyeshuri bake batanu, kugeza abanyeshuri bamaze kuba successful, bo twatangiranye bamwe bafite studio zabo, abandi bafite ibitangazamakuru bakorera. Urebye n'urwo rugendo ko twatangiye twagiye kwiga filmmaking, turangije duhurira hamwe igitekerezo tugihuza hamwe dushinga ishuri. Hanyuma nk'uko twatangiye tubivuga nyine mu bijyanye na minisiteri y'uburezi, ibintu bijyanye na filmmaking ntabwo navuga ko mu masomo nyine wenda cyane cyane nk'uko iyo umwana arangije kwiga amashuri matoya primeri, wenda kuvuga ngo agiye kwiga gukomeza mu bya filime, ntabwo ari ibintu hano mu Rwanda bihaba. Icyo kintu ntabwo kigeze kibagora mu buryo bwo gutangira ishuri, wenda mwibaze se bizagenda gute, tuzabikora gute, ese bazatwemera? Ibyo byose twarabitekereje, ariko aha urebye ahanini ikintu cyaduteye imbaraga ni uko dukunda filime, dukunda sinema. Twabikoze mu buryo bwo kugira ngo turebe se n'iki n'uruhe ruhare nk'abantu bamaze kwiga sinema twagira mu Rwanda nyarwanda cyangwa se muri sinema nyarwanda, n'uruhare n'iyi contribution twashyiramo kugira ngo turebe ko sinema yava kuri uru rwego ijya ku rundi. Minedike ni ukuvuga ni amasomo ntabwo bimenyerewe, byaragoranye of course, byaratugoye kubyumvisha umuntu umubyeyi araza kumva si ibintu bifite akamaro gute, nakumva ntabwo bibaho nyine nta kamaro. Ariko kubera ko wenda akenshi barazaga ko ntabwo ari ibintu ntabwo twigisha umwaka, ni VTC, it's a vocation training center, aho umuntu ashobora kwiga amezi atatu atandatu,
akaba ya havana ubumenyi niyo certificate imwe yemeza ko ibyo bintu yabyiza nabishoboye umubyeyi akaba agenda babyumva gahoro gahoro ariko no kubona yuko tukabubwira ko numwuga udasaza video ama video zikenewe photos zihora zikenewe ni ibintu bihoraho bya buri munsi tukamuvisha ko umwana ashobora kubyiga bikaba byamugirira akamaro ariko bitanamubuje no kugira n'andi masomo ku ruhande yiga nubona ikintu cyiza kiri additional ku bindi byo yarize ko natwe twajya kwiga filmmaking nanjye nize comptabilité ariko sinayikomeje nihitiyemo umwuga njye numva ko ushobora kuzantunga se ukanangira akamaro habari gahunda se wenda muteganya ko icyo kigo mwazakizamura wenda kikaba nk'ibindi bigo bisanzwe tumenyereye umwana arangije amashuri matoya agiye akomeje muri secondaire akaba yakomereza muri secondaire wanyu mu bintu bya filime ntabwo yaba secondaire ahubwo dufite gahunda y'uko yaba université biri muri gahunda iyo twihaye igihe runaka igihe nikigera nta bisaba ubushobozi kamere ntabwo ari ibintu urota ngo biteye ariko tubifite muri gahunda dufite gahunda y'uko cyaba ari ikigo kinini cyane cyagutse gishobora kuzafasha urubyiruko cyane ahanini nirwo tureba kuko urubyiruko ni byiza ko leta idukangurira guhanga umurimo tukikorera rero uyu ni umurimo ushobora kuba utakubuza gukora n'ibindi ushobora kuwufatanya filime ushobora kuba mu filime kandi ugakora filime ntabwo zikorwa buri munsi filime ni ikintu kiri sizono ushobora kuyikora andi mezi atatu ukaba ufite akandi kazi uri gukora ku ruhande gutyo ushobora gukora filime imwe mu mwaka urumva filime imwe mu mwaka ntabwo yakubuza kugira ibindi bintu ukora bivuze ngo niko kazi nyine nta kazi nako n'ubundi wabishyizeho umutima ukabikunda hanyuma watubwiye ko wize ibintu bya comptabilité umuntu ashobora kugira amatsiko ese Ismael wize comptabilité yaje kugera muri filime gute watumara amatsiko ukatunyuriramo ukuntu nyine urwo rugendo kugira ngo ugire wige comptabilité uve muri comptabilité ugere muri filime narabikundaga niga secondaire ni ibintu nakundaga kureba filime uretse wenda no kuba ari ibyo nakundaga na football ariko ni ibintu byari bindimo n'abo twiganaga barabibonaga ntabwo byatunguranye nyine abantu babonye ngiye muri filime byatunguranye ko ni ibintu bari bazi ko nkunda nkakunda kamera nayifata ubwo nkumva mbese umutima wanjye urayishaka cyane aho ngaho niho byagiye bima urabona iyo umuntu akiri hari imyaka uba urimo utarakora choice wumva ibintu byose wabishobora ariko nari nahisemo ibintu bibiri mvuga ko njyewe nshoboye kimwe n'igikunda nzakora iki ariko byaje guhurirana ariko mpitamo kimwe ariyo filmmaking aka kanya mvuga ko ari cyo nakita ni nk'ubuzima bwanjye urebye comptabilité harawe ugiye ukenera comptabilité mu buzima busanzwe turayikenera kuko urumva niba ukeneye kumenya kubara se imisoro kwishyura imisoro ukeneye kuba ubiziho urumva comptabilité tuyibamo mu buzima busanzwe urayikoresha nubwo waba hari ubikora ariko nawe ukeneye kubimenya uburyo umenya ibyinjiye ibisohotse byose ukamenya kubibara imisoro kubyishyura byose hanyuma tugarutse ku ishuri mwigisha ibiki ese ibyo mwigisha byose bifitanye isano na sinema kuko ishuri mwaryitiriye nyine sinema ibyo twigisha byose bigendanye na sinema kuko filime ubundi ni umutwe w'ibintu byose filime yikubiyemo ibintu byinshi mu byo twigisha filmmaking ni uburyo urumva ni amagambo abiri harimo filime na making ubwo ni ugukora filime bitavuze ko umuntu wize filmmaking ashobora gufotora ashobora gukora music video ashobora gukora documentaries ashobora gukora ikintu kijyanye na video commercial byose ashobora gukora ikintu kijyanye na video kuko urumva ko abari yigamo byose ko bikamo kamera bakiga editing bakiga sound bakiga lighting then noneho bakigana introduction to documentary filmmaking ko nayo hari ukuntu iba ifite umwihariko wayo ku ruhande gato
akurumva muri filmmaking nibyo biga ho hakazamo na music audio production. Music audio production naho birahura bihura na cinema ko muri filme uzumvamo soundtrack indirimbo uzumvamo tuntu tw'utuziki tugukurura tukagushyira muri mode two tuntu ibyo rero byose urumva wize music audio production uzamenya gukrea izo son izo instrumentale zizajya muri iyo filme gutyo gutyo. Tukigisha na graphic design. Graphic design yo nayo hani huriya na cinema ujibona izi post za filme itarasohoka kubona hariho ba bacteria main actors uvuga ngo biriya biba byakozwe n'umugraphist. So ni uvuga ngo wawundi wize film wize graphic design aba ashobora kuba yakoresha photoshop agakuretingira post aka kuburyo abikora mu buryo bushobora kwatira umuntu kugira amatsiko yo kureba niyo film numva ko bifite aho bihurira and tukigisha na acting. Of course, urumva wigisha filmmaking ni ngombwa na acting nayo ugire ikintu gikoraho kugira ngo uzamure abandi bakteri bashyashya. Yes, and animation and visual effect nubwo ari ibintu bitara mu Rwanda abantu benshi badasobanukiye ariko babibona mu mafilme kubonamo ibintu imodoka igashwanyuka ugashobora kuba wafata igisimba kigakina muri filme ari igisimba kigenda cyayo wenda kihotera abantu se ibintu nk'ibyo bidasanzwe utakeka ko byabaho mu mashusho ibyo byose turabyigisha numva ko bifite ahantu bihurira byose na sinema. Hanyuma mukunze kubona abanyeshuri se abanyeshuri mundi mukunze kubona ni abameze gute? Ni ingeri zose harimo bakuru ariko abenshi usanga n'urubyiruko ko nirwo ruri interested cyane no kumenya ese filmmaking ni iki. Abenshi baza batabizi baba byumva bikunze ariko sisiteme twigishamo nuko yorohereza na wa muntu utabizi ahashobora kuhava bikunze hari uza wenda ababyeyi aribo bamuzanye kugira ngo barebe ko wenda nawe hari ikintu yamenya ariko akahava bikunze akumva ko ari ikintu cyazamugirira akamaro aramutse agifashe neza. So nu tubwira akenshi tubabwira ko niba baje kwiga ntago baje kwiga ibintu aziga ngo aryame mu gitondo abyuke akorera amafaranga oya ntago bishoboka ahubwo ni ibintu agomba kubaka ni inzego ubaka experience ugakrea connection ukamenyana n'abantu ibyo byose nibyo bikuzanira cya kindi cyo uba wifuza kugeraho. Wenda nk'iyo urebye igihe mwatangiriye ukareba aho mugeze n'ibikorwa mufite ubona ibijyanye n'amashuri ya sinema hano mu Rwanda bihagaze gute ese ubona hari aho bizagera ukavuga uti biri ku rwego rwiza kabisa rushimishije? Amashuri ya sinema hano mu Rwanda uretse ko ntabwo menshi ntabwo ndayasura ngo menye ngo niba bigisha ibijyanye na sinema ariko hari rimwe rihari ryo ryatangiye na mbere yacu ryatubanjirije iyo ni ishuri ryigisha sinema rifite n'umusaruro ryatanze havuyemo abanyeshuri benshi bakomeye bakora filme nziza zikabona ibihembo. Ni ukuvuga ngo hakenewe ubundi bumenyi gakeya ku yandi mashuri avuga ko yigisha sinema arimo make ngenda numva ariko ngiye mbona uburyo wenda babikoramo usanga ahanini ntago bari kuri sinema cyane babigisha technically gukamera kweditinga cyane ibyo ngibyo ariko filime yo ni ikintu gitandukanye kuvuga ngo umuntu ukora music video aribyo bintu yize ashobora kudakora filime kuko filime yo igira amategeko rules ibintu bigenderwaho ibintu bigomba gukora ndabikora gutya ngomba kubahiriza ibi n'ibi ariho hantu bitandukanira cyane na filme. Filme ni ibintu filme si n'umuntu ku giti cye filme ni team ntabwo filme ikorwa n'umuntu umwe filme ni team filme ikenera ubumenyi no kwicara mukayitegura igatwara igihe ntabwo njye urebye ahanini nicyo kintu navuga ko mu mashuri cyane cyane ya sinema ntabwo aratera imbere cyane kuko bisaba ibikoresho
nibugiye kwigisha umuntu uburyo bakoresha kamera ukeneye kubona iyo kamera uyifite kugira ngo ibyo umubwira unabimwereke ukeneye kuba ufite ibikoresho by'ibanze byihuse kuko birahenda cyane ariko ukeneye kuba byihuse ibyo umubwira ushobora kuba wanabimwereka nubwo utaba ufite byinshi ariko ukaba wabimwereka akagenda abiza avuga ngo cya kintu nubwo ntabashije kukisanzuraho cyane n'iki ariko ndakizi mu mutwe ndagifite nshobora mpuye nacyo nshobora kugikoresha ahanini usanga ariyo mbogamizi mbona cyane mu bigo biri kuza byigisha sinema niyo mbogamizi nini mbona cyane cyane y'ibikoresho ahanini kuko ntiwakigisha umuntu bino ntiwabyigisha teorikari ntabwo bya umuntu ashobora kubyumva ariko practically bishobora kumugora hanyuma ubona ari ibintu umuntu ashobora kwiga bikamutunga bikaba byatunga n'umuryango bikaba byagira n'ikindi kintu gikomeye bimugeza ya cyane ndabihamye ijana na rimwe ku ijana ni ibintu ushobora kwiga ariko bisaba ngo ubishyireho umutima wawe ubikunde birasaba ubikunde ubigire ibyawe wumve ko ni ikintu ugomba gukora ubyuka niko kazi kawe ariko kubikora wumva ngo urashaka sikise cyangwa se urabikora ushaka kumenyekana ntabwo bigukundira cyangwa se ubikore hari izindi nyungu zitari uko utabikunda ufite njye niyo experience habanza passion ubundi udafite passion ntabwo filmmaking ntabwo waba successful byakugora kuko imvune zirimo zisaba kuzihanganira ari nacyo tubwira cyane abanyeshuri mwebwe ibyo muzahura nabyo cyangwa se ibi mugiye kwiga bifate nk'aho ni kariyeri ugiye kubaka kariyeri kandi noneho ni ikintu ugiye gukora kizakugirira akamaro mu myaka umwaka umwe ibiri itatu bitewe n'uburyo wabyitwayemo n'iza nzego sitire ugomba kubaka niya uriga ushaka experience iyo experience mu kuyishakura crea connexion kuyibona irakuzanira irakubyarira amafaranga ni ubundi ni izo step izo wazubahirije nta kuntu bitagutunga nta kuntu bitakugirira akamaro hanyuma watubwiye imbogamizi ko ari ibikoresho ahanini kandi mu bintu bya filime ibikoresho ni ingenzi nk'ubu ngubu wenda bibaye ko ubona nk'umuntu ushinzwe iby'uburezi wamusaba iki ikintu namusaba ni kudukorera ubuvugizi kuko no kugirana imikoranire n'ibindi bigo bya sinema byo hanze kuko byo mpamya ko ni ibigo byateye imbere cyane urabona nk'ikigo gusa biranahenze si ibigo uwo ari wese upfa kujya kwigamo birahenda cyane pe usanga nk'ikigo gishobora kuba cya kugira ngo wigemo gusa kandi uba banagukoresheje ikizamini ngo ubone kwinjiramo wishyura amafaranga menshi atari munsi y'ibihumbi cumi by'amadolari ku mwaka urumva nicyo kigo cya makeya noneho ni amafaranga menshi so bivuze ngo ni kudukorera ubuvugizi mu buryo bwo kugira ngo tugirane imikoranire wenda n'ibyo bigo either se kuba wenda abanyeshuri bacu arimo bagira amahirwe yo kujya kwigayo cyangwa se mu kuba badufakora funding y'ibikoresho kugira ngo tube used cyangwa se tumenyere cyane kubikoresha ariko bitabuza abana bafite ibigo byigisha sinema ko banabyaza umusaruro ibyo bikeya bafite birashoboka ntabwo ikibazo ni ibikoresho ariko si ikibazo kinini cyane ntabwo ari kinini cyane ahubwo wenda uramutse unabifite ibyo bike ariko utabikoresha cyaba ari ikibazo nanone cy'ubumenyi hanyuma tugeze ku bumenyi ubona wenda nk'abanyeshuri bize ibintu bya acting iwanyu iyo ageze ku isoko hanze ry'umurimo ubona bitwara gute na cyane ko akenshi usanga mu mafilime ari hanze ahangaha abenshi bakina ntabwo babyize iyo nayo kuri acting nayo haracyariho imbogamizi kuko abantu benshi bumva ko acting batayiga bumva ngo ni impano ariko ntabwo bibaho acting uriga ujya mu ishuri ukiga kuko harimo ibintu byinshi uba ugomba kumenya harimo kumenya monologue kumenya acting in front of the camera nka gutya uburyo twe turi kuganira kuri televiziyo uburyo ushobora kuvuga muri kamera ureba muri kamera kuri televiziyo uburyo ushobora kuvuga ndi kwa acting ariko
ndi kuganira nawe gutya ubwo buryo bwose akamenya uburyo yitwara imbere ya kamera so urumva ibyo byose ni ibintu bakeneye kwiga bakabimenya bakamenya uburyo akeneye ku dialogue uburyo avuga dialogue atari kuba yabibrotsa ahubwo izo dialogue ashobora kujya muri mood yabyo akaba yabikora so nuba turaba traininga ku buryo ashobora kuvamo umwakteri cyangwa se umwaktrice mwiza gusa naho haracyari imbogamizi abanyeshuri ba acting ntabwo ari benshi cyane haracyarimo icyo kintu cyangwa se hakaba hari ikindi kintu cyo uko muri wenda se muri famiye bashobora kumva ko umuntu wagiye gukina amafilme agiye kubikirara ibyo nabyo ni biracyari imbogamizi urumva ni imbogamizi ariko nabyo umu acteur ni mu gihe uko bigenda bitera imbere ni ibintu bishobora kuzatunga tujya tubona ba acteur hanze bakomeye aba actrice babakire bafite amafaranga urabona nk'urugero nka Lupita Lupita ni umunyakenya hano hirya ariko ahantu ageze ni ahantu hakomeye cyane si uko ibyo akora ari uburara ariko noneho ageze ibyo akora ni ya mpano ni ibyo yindi mu buzima busanzwe tubamo ashobora gukina role y'undi muntu abayemo mu buzima wendi ariko atari ko ateye ari role ari gukina ariko atari uko ateye ariko tujya tubibona ko biranafectinga rimwe na rimwe ko role wakina ishobora kuba affectinga hanze ariko bitewe n'ibyo nabwo wayitwayemo byose ni ibintu ukenera kumenya gukora ushobora gukina role uri umuntu mubi rana nk'iyi filme Wrong Turn kuko filme ubundi dufata ko filme ni ikintu gikomeye cyane so hari umuntu wavuze ngo a good film is good than any education film nziza and now a bad film is more injurious uvuga ngo filme mbi irimo message mbi ishobora guteza ibibazo cyangwa ishobora gukrea ikintu kitari cyiza mu mitima cyangwa se mu mitekerereze y'abantu bityo rero bivuze ngo urabona iyo Wrong Turn uriya mugabo ukina yica cyane uriya isura ye ntago yanyayo ntibashobora kuyishyira hanze kuko bakoze ikosa gatoya abantu bamugirira nabi kuko urumva uburyo abantu filime yafectinga abantu so bivuze ngo rero filime ni ikintu gishobora guhindura ubuzima bw'abantu filime ni ikintu ushobora gucishamo message ishobora guhindura imitekerereze y'abantu filime ni ikintu gikomeye cyane bivuze ngo ni ikintu no mu myigishirize uba ugomba kwitonda no kwigisha kugira ngo umuntu nagikoresha azagikoreshe mu buryo bwiza atari uburyo bushobora kugenda buhindura imitekerereze y'abantu ikaba imitekerereze mibi hanyuma tugarutse ku bijyanye na sinema hano mu Rwanda usanga akenshi bavuga ko nyine uburyo amasinema yanga mu Rwanda akoze adakoze neza cyane donc atari ku rwego nk'urw'amahanga ubona impamvu ari iyihe ubona habura ikintu kubera ba banyeshuri bakiri bakeya n'ibikoresho bikiri bikeya cyangwa se ubona wenda hari ikindi kibazo ikibazo ahanini n'ubumenyi kuko n'uvuga ngo filme isaba no kwiga uriga ariko iyo tuvuze kwiga ntago ari uko wicara mu ishuri gusa ni uko ubikora ubikunze kandi noneho ukabasha kwiga ugakora referense ntabwo sinema nyarwanda ntabwo izasa nk'iyahariye no mu byo twigisha ntabwo tubigisha ngo bazakore filime nk'iza Hollywood cyangwa se Bollywood cyangwa hehe ahubwo ni uburyo se ni gute nshobora kubikora mu buryo bwanjye ariko story yanjye ikumvikana kandi ikagenda neza sinema nyarwanda uburyo ikozemo cyangwa se uburyo yakozwe nibwo bushobozi bwari buhari ibikoresho byo nabyo bishobora kuba ariko ngiye ntabwo mbyemeranya nabo cyane ijana ku ijana kuko ugiye kureba nka filime zo wenda natwe tuba twarakoze ntabwo twari dufite kamera ihambaye nini cyane ahubwo ni ubwo ngo filime uburyo wowe wayiteguye uburyo wayitekereje nibwo buyigira nziza ntabwo ari uburyo bw'ibikoresho nabyo ntabwo ndi kubivuga ko ibikoresho bidafite ntuza nini ariko bya bintu ufite ushobora kubikoresha bikaba neza cyane kimwe nka bya bikoresho bihambaye byiba byakoresheje nabyo bindi bike dufite urumva ko harimo ikibazo cy'ubumenyi kutamenya wenda no kubikoresha neza cyangwa se ushobora kuba uzi kubikoresha ariko utarabiteguye neza ngo bize kukubyarira cya kindi wowe ukeneye
mpamya ko nicyo kintu cyagiye kibaho cyane muri sinema nyarwanda aho yuko wenda umuntu yumvaga filme ngiye filme ndayikunze ariko se filme ntago nzi ko ntagaze ukuntu ikorwa ntakazi ngo process bigenda gute bihera ha bikajya hano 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 ariko ukabona yavuze ko yakoze filme ngiye si ngenda nabashimira ahubwo kuba baragize nubwo ubushake bwo kumva ko yakora filme ko yabayikoze kose ariko ni filme ahubwo wenda ikintu cyagiye hari wenda nk'uruhare rwacu niyo mpamvu ibyo byose twarabibonaga ariko tutavuga se n'iki twakora kugira ngo bino bigende bikabanuka se biveho abantu tubumvishe ko filme kuyikora ari ukubanza ukamenya buryo ikorwamo so niko gushinga ishuri turavuga reka dufashe turebe tureme aba filmmaker b'ejo hazaza tubareme you never know ariko ndahamya ko aka kanya umusaruro tumaze kubona umusaruro urahari abo abagiye barangiza kwiga hari iwacu harimo abafite filme nyinshi bagiye bakora nziza natwe ubwacu nubwo twigisha ariko ntabwo wabyigisha gusa ugomba no kubikora ugaragaze bya bindi wigisha se noneho binanigisha byo bikorwa gute naho ubigaragaze turabikora ba filme nyinshi tumaze gukora ba cyane cyane twibaza ku filme ngufi cyane kuko filme nini isaba ubushobozi isaba ibintu byinshi ubushobozi uretse ko nazo twarazikoze ariko si nyinshi si nyinshi ni ukuvuga ngo ariko intoya nizo tugenda dukora mu buryo bwo kugira ngo tunamotive babandi baje kwiga b'abanyeshuri baje kwiga babone aho ibyo tubigisha niko natwe dushoboye kubikora kuko burya kugira ngo umuntu umukomvenke yuko ibyo ukora cyangwa se ibyo ukora ari byo kera niho twigaga muri sisiteme ubungubu WDA isa nk'aho yakuyeho ya teaching itakiriho ubungubu bisigaye ari facilitation twe basanze ari nayo dukoreramo n'ubundi ntabwo ari teaching ntabwo ibintu ari ihame biri hariya so tubereka uburyo ibyo bintu bikorwamo ariko turafashanya uvuga ngo niba umunyeshuri umubwiye iki gikorwa gutya ariko nawe uruhare rwawe rurakenewe uruhare rwawe ni uruhe ni uko ugomba gukora research nyinshi widokimante urebe filme nyinshi ntabwo wakora filme utareba filme icyo kintu cyo njya nyibwira abana abanyeshuri ntabwo wakora filme utareba filme kuko muri kwa kureba filme uriga niho wa andasitendinga uburyo filme zikorwamo yes hanyuma tugarutse ku bijyanye n'uburyo filime ikorwamo hari nyine donc filime iranditse irakozwe abandika filime bo ahanga hanze babasha kubona amasoko ho bihagaze gute ntago birakunda cyane umva sinema nyarwanda iracyafite challenge nyinshi so harimo abandika filime bakazandika ariko ugasanga wenda ari script nyinshi tujya twakira nk'umuntu avuga ngiye nanditse inkuru nshaka mumfashe ikorwe gutya na gutya ukareba ukabona uburyo yanditsemo ni story ntabwo yanditse mu buryo bwa film kuko ishobora kuba ari story yose irangira turazibona zose ariko ntabwo ari ya story kuriya ntabwo ibihagije nka script hakenewe script nyine uburyo uyandika mu buryo bw'amashusho ku buryo bya bintu bizava mu nyandiko bikajya mu mashusho umuntu akabasha kubireba kugira ngo ibyo muranabyigisha turanabyigisha of course muri film making barabyiga ni ukuvuga ngo urumva icyo ni ikintu abantu bagomba kumenya nanone ugomba kwiga script bayandika gute yaze script iyo bigenda gute ni izihe step ibyo byose turabibigisha ku buryo umuntu amenya ngo hari uburyo ushobora kwandika script ni nyinshi mvuze script ariko mu buryo bwa filme it's a screenplay ni screenplay ni ukuvuga ngo niya bya bindi wanditse bijya mu mashusho ni ukuvuga ngo ashobora kuba ari inkuru wanditse ariko ukayizana tukakwereka uburyo iyo nkuru ushobora kuyihindura mu mashusho mbese ikajya mu mashusho abantu bakayireba ivuye muri bya bindi wanditse ubwo nituva kuri icyo ndahita nkubaza ku bijyanye nyine na bariya bakora sound bo bihagaze gute ese nazo zari zatangira kubona isoko sound nyine ziriya zijya mu ndirimbo kuri donc biriya bindi wavuze mwigisha nawe ni ukuvuga ngo sinema nyarwanda iracyari fresh ni ukuvuga ngo ntabwo
haracyari buramo ibintu byinshi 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 uvuga ngo haracyari urugendo rurerure rurerure cyane ariko urwo rugendo si urwacu twese twenyine cyangwa se abandi ahubwo ni urugendo tugomba gufataniriza hamwe tukagendana kuko filme nta competition ibamo muri filme nta competition ibamo ahubwo it's a collaboration niba uzasanga kuri filme zo hanze ugasanga Universal Warner Bros 24th century zisanga zahuriye kuri filime imwe ari kampani eshatu zose ibyo bishatse kukwereka yuko ntago filime ari umuntu umwe se cyangwa kampani imwe runaka ahubwo n'imbaraga zihuriza hamwe zigakora cya gikorwa bose bakacyungukiramo bitandukanye so kuri sound ubundi kuri filime sound ifite hafi 90% ugiye kureba sound niba amashusho meza waba ufite yose ariko sound ari mbi nta kintu ayo mashusho yaba amaze so turagerageza kureba yuko cyane cyane mu gihe tugenda twiha ibihe byo gukrea abantu runaka bitewe na nuza na secteur runaka tubona ko ikeneyemo umuntu udahari nk'ubu mu Rwanda sinzi niba hari umusound engineer kuri filme dufite ushobora kuba yakora sound editing a sound aka mastering mbese mu buryo bwa film ariko okay ntago babura wenda ariko barahari nge sindahura nawe aba hari wenda byaba ari amahire kuko twazaza tumukenera ni numva ko nako nakazi ubwo izikorwa hano mu Rwanda bigenda isokorwa ahanini usanga ntago film nyinshi nazo nagende z'abanyarwanda sound zirimo ntago ari sound zo bwabo baba barakreatinze ni soundi bakura kuri YouTube kandi ntago byemewe nubwo agashyiramo aka sound k'indirimbo runaka wenda ya Celine Dion akagashyiramo instrumentale ya kumva niyirimo ariko buriya ni impamvu nkubwira ngo filme kugira ibimbi cyangwa se ibe nziza nyiri filme cyangwa ba nyiri filme nibo babigiramo uruhare kuko ibyo byose ubitegura mbere y'uko unayishutinga cyangwa se uyikamera mvuga muricara mukakora gira icyo bita table reading. Table reading ubwo uri kumwe na technical team yawe ubwo mukicara ya filime uburyo mukeneye ko igomba kuba imeze mukabitegura ese sound zizaba zimeze gute ese amashusho azaba ameze gute ese location tuzakorera mu zizaba zimeze gute abakinnyi nabahe buri kantu kose mukagaje ese bizakenerwa nibihe buri kintu cyose mukakigendaho kimwe ku kindi kimwe ku kindi noneho ku buryo filime mutangira kuyishutinga nta bitekerezo bishyashya biza aho ngaho ubwo mushutinga bya indi mwateguye mwafashe igihe kinini mutegura mukahita mugashyira hanze bikagaragara buriya ntukarebe hanze filime bayikora umwaka ugire ngo nuko iba yaje ahubwo ni kwa gutinzi kwa guha ikintu umwanya kugera kibe cyiza ntabwo wakora filime mu kwezi ngo irangire iyo filime sinzi ukuntu bwa filime yaba imeze ikaba irangiye imeze neza itunganye irimo bya bintu bikenewe rero kuri sound cyo ni ikintu cyane cyane dushimangira tuvuga sound nuvuga ngo sound ni ikintu ifite 90% bya filime bivuze ngo ibindi byose bigabana utwo ngutwo yaba kamera yaba lighting yaba iki bigabana utwo tundi dusigaye ariko sound ni cyo kintu cya mbere ari aga concept bavuga ngo you can't hear what you see but you can see what you hear so nuvuga ngo ibintu uri kureba ushobora ntabwo ibintu uri kureba ukenera kubyumva ariko ibintu uri kumva ntabwo ukenera kubireba par exemple nka theatre iyo uri kuyumva kuri radio ubu nashushanya byose mu mutwe ntabwo uba ufite amatsiko ngo byagiye kuri ariko nko kuri ino screen dushyizeho iyi screen ushyizeho amashusho nta sound irimo nta muntu waresista no kubireba n'iminota itanu reka tubashimire rero twizere ko mwabashije gusobanukirwa uramutse ufite ikibazo ku bijyanye n'umwuga wa sinema hano mu Rwanda ushobora kunyandukira kuri Facebook page yacu ya Contact TV Rwanda cyangwa se ukabatwandikira kuri contact@gmail.com cyangwa se ukaba wanadusanga kuri page yanjye ya Facebook ya Clemy Keza hose rero ukabasha kuba wabasha gusobanukirwa n'ikibazo waba ufite reka tubashimire twizere ko urakomeza gukurikira gahunda za Contact TV.